padiri aje kugusaba ubufasha akubwira ngo waretse ukuntu ukamfasha ko umubiri wandiye wahita umufasha ntarebe wamugirira impuhwe buri wese yajya anyurwa n'uko ari ngende nk'imiti nka miliyoni kugira ngo nezeze umugabo wanshatse ikaze inshuti bakunzi bacu ba Divine Miséricorde Iwacu Rwanda TV twongeye kubaha ikaze aho muri hirya no hino abari mu majyaruguru abari mu majyepfo abari burasirazuba n'iburengerazuba aba diaspora aho muri hose mudukurikira ni ukuri kose rwose turabashimiye ubwitange bwanyu turabashimiye rwose inkunga yanyu muduha yo gukurikirana ibiganiro byacu ndetse na filime zisigaye zica kuri iyi channel ya Divine Miséricorde. Turabashimiye cyane abakunzi bacu bose baduhaye subscribe kuri iyi channel, mwese no kuri mwumve ko tubashimiye aho muri hose, n'abandi kandi batarakora subscribe rwose mukore subscribe, mukore share, comment kugira ngo tumenye ko turi kumwe namwe. Tubafitiye byinshi bitandukanye kandi byiza bizabashimisha bikabanezeza. Nyuma y'igihe rero hari haciyeho iminsi uyu muvandimwe mubona ntabwo ari mushyashya, si umushyitsi udasanzwe ahubwo muramumenyereye n'undi kuri iyi channel ya Divine Miséricorde Iwacu TV, muramumenyereye ni umusangwa. Reka muhe umwanya atangire abiyibutsa, ariko amazina ni yayandi ntiyigeze ahinduka. Yigeze ahinduka ra? Amazina aracyari yayandi. Akiyongera wiyibutsa abakunzi. Divine nk'uko mubimenyereye ni ukuri turashima support zanyu. Yego. Zirakomeza kutunyura. Yego. Zikanezeza imitima yacu. Buriya hari igihe ukora ikintu ukagira ngo ugikora wenyine nawe ukurikiye, ariko ni ukuri aho twavuye n'aho tugeze turabashimira tuti bavandimwe ba Divine Miséricorde. Bakomeze bakurikire Divine Miséricorde. Bakurikire iriya filime irakomeje kandi irakomeza kuba nziza. Uravuze filime bihita bituma ngiye guhita nanayikubazaho. Nabonye hari filime murimo muracisha kuri iyi channel ya Divine Miséricorde. Vraiment nanjye narayirebye, ni filime yankoze ku mutima, ni filime nziza cyane irimo inyigisho zikomeye, ariko mu by'ukuri buriya buzima murimo gukina muri iriya filime naje gusanga ari ubuzima bushobora kuba ari ubuzima bubaho, hari abantu benshi cyane banyuramo bitwikirije ko ari abakristo, ariko nyamara ugasanga barakora ibyaha. Ese kuki abakristo kenshi usanga ari bo ushobora gusanga bakora ibyaha cyane ariko ntibigaragare? Nyine abakristo nyine baragendana mu mujyo wa gikristo. Gukora ibyaha bisa nk'aho ari ibintu biba bibakwiriye. Nyine undi muntu wese yamubonye aravuga ati kiriya si icyaha yakoze agishaka, ahubwo cyamukwiriye, bakiyororeka. Ariko gusa cyo muri make bajya bakunda kuvuga ko burya ngo shitani ikunda ahantu basenga cyane kandi igakunda ku makiriziya. Iragerageza ubundi. Buriya ngo roho mbi nyinshi cyane uzikunda kuba ku makiriziya, ahantu hubatse amakiriziya, insengero, ahantu hari abakristo basenga, ngo nibo usanga bageragezwa cyane kurusha abandi bose. Urajya mu rusengero ugatangira ugasinza kandi wavuye mu rugo umaze ibitotsi. Rero se kibi n'ahandi yakwinjira uretse mu rusengero ashaka kugusha abana b'Imana cyane. Reka twinjire kuri iyi filime. Babandi bacitse intege, babandi nyine bagenda bigura intege. Yego. Reka twinjire kuri iyi filime. Iyi filime igitangira naje gusanga ntabwo byari byoroshye. Nabonye umugabo wawe muri filime agaragaza ko yaguciye inyuma ariko we ntabwo ubizi, hanyuma aza gufatwa n'umwana we. Ese kugera nino saha ntabwo urabasha kumenya ko umugabo waguca inyuma? Ntabwo ndabimenya. Ariko uko tugenda nyine dukina bazabona byinshi. Bazabona byinshi muri make. Mubone ko nzamufata.
nabyumva gusa hariya ntabwo byari byoroshye kubona umwana wibyariye ari mu kugufata uca inyuma mama we. hakuze umwana ubona umugabo ari guca inyuma biragoye cyane, biragoye, bisaba n'umwana na n'ubu ngubu ntabwo aba yari yakiyakira, ntabwo umwana n'ubu ngubu ariyakira, ariko gakeya dukora iyi filime muzagenda mubona ibyiza byayo, mugende mubona intego y'umukirisitu ni iyihe, ingusho y'umukirisitu ni iyihe, n'umukirisitu rega ashobora kugwa. Rero niyo mpamvu gukurikirana iyi filime ica kuri Divine Misericordia ni inkunga ikomeye. Ku bantu batazi ino filime, iyi filime yitwa gute? W'intanyurwa mu rushako. Ni umugabo w'intanyurwa mu rushako. Ese ubona muri iki gihe turimo koko, ubona abagabo bose banyuzwe n'abagore babo bashatse, cyangwa hari igihe kigera nyine abagabo nyine kamere y'umuntu yabo ntabwo uko bakwitwara uko ariko kose, uko bamera uko ariko kose, niko Imana yabaremye. Arava mu rugo hasize umugore mwiza, akagenda hanze akabona undi mwiza umurenze, akaba yaragushatse uri mutoya akabona utangiye kubyibuha, n'icyo nacyo ni ikindi kimuha ingusho kugira ngo akabona ka kamaneke kari hanze gateye neza kagatuma agwa. Nuko rero umugabo muri kamere muntu wese siko bakagombye kumera, bakabaye bakunda abo bashakanye, ariko ubwo nyine ababona ibyo bitamuhagije. Gusa ni kenshi tubibona usanga abagabo rimwe na rimwe rwose byo guca inyuma abo bashakanye ni cyane, ni kenshi ku buryo ubona n'umuntu ngo ni umukirisitu. Ejo bundi nigeze kumva inkuru ivuga ukuntu ngo hari umupadiri bari mu kurega ngo yatwaye umugore w'abandi, ngo bandikiranaga kuri WhatsApp n'ibiki ibintu nk'ibyo. Ukibaza umuntu w'umupadiri usoma misa ari kuri aritari akajya no gutwara umugore azi ko uwo mugore atwaye ari uw'umugabo. Mu by'ukuri na padiri afite umubiri, na padiri afite umubiri, umugore se we wamwugiyeho wese bose se bashaka gukemurana ibibazo bafite, nawe afite umubiri. Bose bari bafite ibibazo, kuba ahagaze kuri aritari nawe agira ikibazo buriya se nshatse kumbwira ko umubiri we nawe ari ukuntu udomina. Umubiri we nawe ari uko umutegeka, ariko buriya abantu amwihanganira padiri nta kundi kuntu aba yabigenza, ariko aba yakoze ibitandukanye kuba yitwa padiri byonyine. Noneho utagiye kure, padiri aje kugusaba ubufasha akubwira ngo waretse ukuntu ukamfasha ko umubiri wandiye, wahita umufasha ntarebe? Wamugirira impuhwe wamugirira impuhwe ukareba ukuntu wamukiranura n'umubiri we rwose. Yego padiri nawe ni umuntu. Noneho tubabwire uzagira akabazo ajya ahita akugana kandi wowe wahita umukemurira akabazo ntarebe. kuba padiri yarakoze icyo kintu agikora kuri njye, afite uwo yagikozeho nyine, uwo yagikozeho yarabishakaga, padiri yarabishakaga, kabone ko nta n'uwabonye ko babikoze, kubona mesaje ya WhatsApp ubundi wamwandikira ko ari igikorwa gikorwa n'abantu babiri kandi kigakorerwa mu ibanga. Undi wa mugani babivuga bashingiye ku ki? Kuvuga ngo mesaje ngo ese namwigira besto, ubu nta nshuti yawe y'umukobwa ugira? Ariko se ngo shaka ngo noneho harimo akajambo kavuga ngo wampaye neza. padiri nyine nawe ngo wampaye neza, ngo icyo kigabo cyangwa ngo kireke ngo cyihore ngo kime ngo ntugire. Niko padiri ndumva yararengereye, ubwo nyine bose bari bafite ibibazo. Reka twivire kuri uwo padiri, umugore na padiri ari byo byanyu. Reka twivire kuri uwo mupadiri twikomereze iby'iyi filime yacu. Gusa biragaragara ko iyi filime n'ubundi mu kugaragaza ubuzima nk'ubwo ngubwo hari abantu batabasha kwihangana kubera umubiri, bikarangira bakoze icyaha kandi mu by'ukuri atari uko baguye cyangwa se ari uko bavuye mu bukirisitu bwabo.
ahubwo ari ukubera kugwa, kugira intege nke z'umubiri tu. Kuko n'uyu mugabo urabona ko uyu mugabo w'intangirwa mu rushako, nakurikiye filime neza ndareba, nza gusanga hari abagabo nanjye benshi sinzi nabashe guhura nabo babaye muri ubu buryo, bakagerageza gukavaringa ibibazo bahuye nabyo mu guca inyuma abagore babo, ariko n'ubundi nyuma bikagenda bibagiraho ingaruka zimwe na zimwe, wenda zimwe na zimwe tuzabona muri filime nk'uko ubitubwira ko hari ibintu byinshi filime iduhishiye. Dore ko nabonye ko ari na seri, atari filime ihita irangira, bigaragara ko ifite ama episode menshi atandukanye. None n'iki wavuga cyangwa se n'iki wabwira abagabo bashaka abagore babakunze kandi babishimiye, hanyuma bikaza kurangira babaciye inyuma? Ni ubuhe butumwa wabagenera? Icyo nababwira, umugabo ni ukujya ahora anyurwa n'umugore we, uko amubonye buri gihe mu gitondo akabona ko yahindutse, ari mushya imbere ye. guhora umugore wawe ari mushya, umugabo wawe ari mushya, reka si abagabo gusa n'abagore, hari ukuntu nabo ibyo kubona umugabo wawe wapi ukavuga ati reka nigire hariya, ariko mu by'ukuri buri wese yajya anyurwa n'uko ari. Ntabwo ngewe nzaza kunyurwa nk'uko wowe unyurwa, ntabwo nzabona iterambere ryawe ngo rimere nk'iryanjye. Ejo bundi nari ndi kuganiraho ku kazi, navuga ati se uko undi muntu ameze namera nkawe? Ntabwo bikunda. Imana yaremye inzobe irema n'igikara, umuntu w'igikara irema n'uw'imibiri yombi, irema umukire irema n'umukire, ireba uringaniye, nyine Imana ifite ukuntu yabikoze. Ahubwo twebwe twitoze kunyurwa na twa tuntu duke dufite, kunyurwa n'abo turi bo. Niba nshobora kuba njyewe ari njyewe, umenye ko ari njyewe, singendere mu kigare, simbone umuntu ufite taye nziza uvuge ati nanjye none iriya taye nshaka kuyigira, ngende nywa imiti nka miliyoni kugira ngo nezeze umugabo. Umugabo wanshatse akanshaka ndi mutoya, yakabaye ankunda kuko mfite intambwe nateye, nkaba mwinshi. Buriya gukura ntabwo ari ugukura mu bitekerezo, gukura nyine ni ugukura ahantu hose haragaragara ko wakuze. Abagabo njya numva mukunda ngo abagore ngo bafite tayi nziza, nyine bateye neza. Ese tuzatera neza gute? Natwe tuba twabyaye, yego n'ababyaye ari igihe baba neza, ariko ntimukatuvere kuguru. Gusa bigaragara ko 90% iyo umukobwa amaze kubyara arahinduka cyane. Iyo umukobwa amaze kubyara arahinduka, kandi burya ntekereza ko ari nabwo aba abaye mwiza kuruta uko yari mwiza ari umukobwa. Kandi byuzuye. Ubutumwa wagenera abagabo bakunda guca inyuma, ubutumwa wagenera abagabo bashaka abagore noneho bakabana imyaka yabo yose ntawe uciye undi inyuma kandi bakarambana, ni iki wababwira cyangwa ni ubuhe butumwa wabagenera? Abagabo nyine iyo bashatse abagore babo bagomba kubakunda bakabakundwa akazi, ibyo kumuca inyuma ukabisezera rwose. Guca umugore inyuma, umugore guca umugabo inyuma ntabwo biba bisa neza, byafekita wowe n'umwana, n'ubundi birangira hajemo divorce. Kandi buriya hari abantu njya nkunda, uriya musaza n'umukecuru niko njya nibagirwa izina ryabo, ariko bari abantu bambereye urugero rwiza, mba numva nanjye urugo rwanjye rwamera nk'urw'abari ababyeyi, nubwo nta muntu usa n'undi, nta muntu utera nk'undi, ariko mba numva naba bariya abamama n'uriya musaza. Uriya muntu nta musaza ndabakunda cyane, ndabakunda. Harya babita gute? Ni Rutayisire rimwe, bari abapasiteri se? uriya musaza n'umukecuru Oya, bari mu ndirimbo
Ngarambe Ngarambe hari ababyeyi bose ahantu bageze sinibaza yego nyine mu rugo nagahoramo utuntu two no bivuga ko Ngarambe na madamu we bisa nk'aho ari couple twavuga ko ari intangarugero abantu benshi bakagombye kwigiraho bitewe n'ukuntu nyine bakundanye bakageza ariko na mama wanjye na papa wanjye ubwo nicyo nagiye guhita nkubandishe ariko nyine ndabakunda batagatemwa yaje yabo kumva ibintu byabo biraryoshye igihe kubyumva ariko mama wanjye na papa wanjye nabo ni abambere nibo urugero rwiza wa mbere nibo bambereye ikiraro nambukiraho nanjye niyo mpamvu numva namera nkabo nyine ni ababyeyi badukunda nibyo bakatwitaho bakatwereka ikibi n'icyiza natwe rero tuba twamera nkabo pe ntabwo mu by'ukuri guca inyuma uwo mwashakanye ntabwo ari ibintu bishimishije cyangwa se bisa neza kuko rimwe na rimwe bigira n'ingaruka cyane mu ngo bitera ubukene bituma habaho kugabanuka kwa ekonomi yo mu rugo kutumvikana kwa hato na hato mu rugo kw'abashakanye kubera gucana inyuma iyo umugabo ari mu guca inyuma umugore we rimwe na rimwe nako ni kenshi cyane ntabwo yongera guhereza umwanya uhagije umugore we w'isezerano ibyo rero bikagenda bigabanya urukundo n'ubumwe ndetse n'uburere mwakabaye muhereza abana umunsi ku wundi rero mu by'ukuri mu buzima busanzwe gucana inyuma ntabwo ari ikintu cyiza abagabo tubyumve abagore tubyumve nushaka umugabo ushatse umugore ujye umenya ko uwo ushatse ari uwo nguwo wakabaye unyurwa n'uwo mwashakanye utagiye kumubangikanya n'undi kuko bitera ubukene bitera igihombo gikomeye cyane kandi bikagira ingaruka itari nziza ngira ngo nari ndimo ndareba iriya filime yawe hari ahantu nageze mbona ko anytime bigiye gusa nkaho bigaragara ko agiye kuzafatwa umugabo wawe arimo kuguca inyuma kubera ko aho bigeze mbona yuko ari mu marembera kuko nk'ejo bundi hagaragaye muri iriya filime hagaragayemo umukobwa yamaze gutera inda yaranabyaye kameme yamaze kubyara amugurira inzu amushyiriramo inka izajya imukamirwa nyine ibyo byose ni igihombo ni wa mutungo urimo gusohoka mu rugo wakagombye kuba utunga umuryango none utangiye gusohoka ujya gusesaguzwa mu nshoreke zo hanze uriya mwana yabyaye azakenera indezo azakenera kwiga azakenera n'ibindi byinshi fondasiyo kugira ngo ubuzima bwe bugire aho bugera ibyo byose rero ntibyakagombye kuba birimo kumenya umuryango wawe bitunga umugore wawe w'isezerano none bigiye gutunga abandi si uriya gusa biragaragara ko hari n'abandi ashobora kuba bafitanye abana cyangwa se inda nkurikije uko filime imeze ibyo byose rero ubona ko ari ingaruka tugenda tugira mu kijyanye no guca inyuma abo twashakanye nabo none nubwo wenda bigenda gutya ariko se uwo mwashakanye we nk'umugore uca inyuma umugabo we ubona ari izihe ngaruka ziza ku mugore iyo ari umugore urimo guca inyuma umugabo waca inyuma umugore we akagenda agatera inda cyangwa se akaba yazana n'ibindi birwara biri aho bitandukanye ese umugore ntashobora guca inyuma umugabo we akagenda agatwara inda akayizana kandi ikitwa iy'umugabo we w'isezerano kandi atari iye ibyo birashoboka ariko akenshi ntabwo bikunda gushoboka kubera ko iyo watekereje guca umugabo inyuma n'ibije byose urabyakira ukagerageza no kubishyiraho kuko uba warashatse warashatse kandi umwana niyo yavuka ntabwo wamwihakana kuko wari wavukiye mu rugo rwawe ntabwo wavuga ngo ntabwo umwana namwemera bya bindi bijya kubakonsoma mugiye gupimisha dene kandi ntabwo biri kwera nyine uburangare bwawe bwabayeho n'umugore bubaho ariko umwana
avukiye mu rugo rwawe aba ari urwawe. Mm. Aba ari urwawe rwose. Mm. Keretse iyo haje umurwaserera wa wundi nyine wamuteye inda akamenya ko yamuteye akaza kumwaka nibwo utangiye kumenya ko umwana wareze atari uwawe. Yeah. Ndagushimiye rero uyu mwanya wawe wari uduhaye, urakoze cyane kandi rwose urakoze kugira icyo udusangiza ku kijyanye na filime murimo muracisha kuri Divine Miséricorde muri ino minsi. Gusa ni nziza, twayikunze pe, twayikunze, ni nziza, urabona ko irimo inyigisho. Abagabo, abagore mwumvireho kandi murebereho, mugerageze kubaha no guha agaciro abo mwashakanye nabo, kuko guca inyuma abo mwashakanye ntabwo ari igikorwa cyiza kandi si igikorwa gishimishije, ahubwo ni igikorwa kigayitse. Yego, muha agaciro. Rero mukomeze subscribe, share, comment. Kuri comment zanyu turazishaka. Okay. Dushaka ko mugira ahantu tubwira tukosora aha, mwongere ibi, Yego. muhindure ibi. Yego. Ibyo byose turi tayari kubikora. Yego. Murakoze kandi turabakunda. Okay. Umunsi mwiza rero Divine. Murakoze. Urakoze cyane umwanya waduhaye.